mu gihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'abandi bafatanyije mu burengerazuba bw'isi nk'ubumwe bw'Uburayi bakomeje kurunda ibihano byinshi cyane kuri Iran isanganywe n'ibindi umurundo wabyo. Ni nako ku rundi ruhande ari kwemeye koranire ya Iran n'Uburusiya nayo ikomeje gushyirwa hejuru cyane, habigaragazwa ko Uburusiya nabwo bwarushijeho guhiye intwaro nyinshi z'ubukana budasanzwe igihugu cya Iran mu gihe sa n'intambara rusange yeruye bitegura na Isiraheli. Birasa rero naho ubushyamirane bwa Iran na Isiraheli nabwo bufatiye isura isanzweho yihangana ku ruhande rw'uburengerazuba bw'isi n'Uburusiya kimwe n'intambara muri Ukraine n'ubundi. Uburusiya na Iran abongeye nanone gusinya andi masezerano aramba y'imikoranire mu byo kurinda umutekano w'ibihugu byombi mu bwumvikane buheruka kugerwaho mu nama mpuzamahanga ya 12 y'abahagarariye inzego z'umutekano yaberaga muri St. Petersburg mu Burusiya kuva ku itariki 23 kugeza kuri 25 z'uku kwezi. Iran n'Uburusiya n'ubwo bombi barambye mu bihano byinshi bashyiriweho n'uburengerazuba bw'isi, ariko n'ibihugu byakomeje igihe cyose kugaragaza ko bisa naho ntacye ibyo bihano bigomba kubangamiraho ubukungu n'iterambere ryabo, akaba ari nako imikoranire yabyo nayo ikomeje gushyirwa hejuru cyane mu masezerano nk'ayo ngayo ubwa nahita aho Uburusiya uburenganzira busesuye bwo guha Iran ibitwaro byose ikeneye, indege z'intambara n'irindi koranabuhanga ryose rikenewe ku rugamba, byose mu gihe cy'ubushyamirane bw'ikangwamo n'intambara na Isiraheli. N'ubufatanye bwa Iran nabwo bukomeje kugaragazwa nk'ubuhangayikishije cyane abandi bahanganye nabo nk'Abanyamerika n'Abanyaburaya mu gice bite cy'uburengerazuba bw'isi, kuko n'ubundi ibi bihugu byateje imbere cyane ubuhanga bwabyo mu gukora intwaro mu bukana bwazo n'ingano nini cyane ishoboka. Mu gihe nanone Iran bezwe neza ko yageze ku ikoranabuhanga ritume itunga bya misile karundore gakora na zimwe muri drone zikanganye cyane z'intambara ari na za hane nubu nayo hiho Uburusiya bukarwanisha muri Ukraine, n'Uburusiya ku rundi ruhande nabwo bugifite ikoranabuhanga ryinshi mu byo gukora intwaro nabo bafashisha Iran byihariye nanone bijyana n'indege z'intambara ndetse no kunoza imikoreshereze y'izo misile zabo na za rokete ku buryo byarushaho kuyoborwa mu nzira zigabanya cyane kuba byahusha aho bagambirira kubihamya. N'ubufatanye hagati ya Iran n'Uburusiya bukomeje gushyirwa hejuru cyane mu masezerano basinya mu burengerazuba bw'isi, bakabireba n'ikikango cyose gikomeye babyita kwishyira hamwe mu dutsiko tw'ikebe tugambiriye kubangamira umutekano w'ibindi bihugu, bagaruka ku kuba Iran ngo yarashenze imitwe myinshi y'abarwanyi iha za misile na rokete byo gusenya no kurimbura abantu muri Isiraheli mu gihe Uburusiya nabwo bwashoje intambara kuri Ukraine. Mongero za vuba z'ibyo bakomeje kwifuza rwose ko bitagerwaho ndetse bagakora n'ibindi byose bari bashoboye ngo ntibigerweho, Abanyaburayi n'Abanyamerika bagiye bashyiraho ibihano mu buryo Uburusiya na Iran batagiraho bahurira na hamwe mu mikoranire nk'iyo. Ariko intambara nk'ubwo igitangizwa gusa muri Ukraine, ako kanya amasezerano yose bari bafitanye n'Uburusiya ko budashobora nk'ukohereza nabwe intwaro muri Iran ayo ngayo Abarusiya nabo bayevanyemo ako kanya, bituma n'urujya n'uruza rw'indege zipakira intwaro ruhinduka igikorwa cya buri munsi hagati ya Iran n'Uburusiya. Ni no muri ubwo buryo Iran nayo yagejeje ibihumbi byinshi bya za drone z'ubwe yahoze Shahed 136 mu Burusiya nabo bazerekeza muri Ukraine aho zagize uruhare rukomeye mu kurimbagura ibikorwa remezo byaho zisekuzwa nk'ubwo ku bigo n'inkingi z'amashanyarazi n'ibindi bigo bikwirakwiza amazi ziretagure ibiraro n'imihanda zisengeshwa inganda n'ibirindiro bya gisirikare henshi muri icyo gihugu. Ariko ntizanaba izo drone za Shahed gusa, kuko Iran yakomeje no gutundira nanone umurundo wa za misile mu Burusiya ku buryo ntakabuza Vladimir Putin cyane w'Uburusiya yakira Ayatollah Khamenei nk'umufatanyabikorwa we w'imena mu mwanya wa mbere mu bamufashije byinshi cyane by'ingenzi mu ntambara barimo muri Ukraine kugeza ubu. Rero mu gihe Iran nayo mu byo yabashije kugeraho byose kugeza aka kanya bijyanishijwe n'ibihano byinshi n'ikumirwa yashyiriweho yabuze nayo ikoranabuhanga ry'ingenzi ryayigeza ku kwikorera indege z'intambara z'ibisekuru bigezweho, icyo kikaba na kimwe mu byo Isiraheli basombya cyane mu ntwaro zibarurwa ku mpande zombi. Iran n'ubwo yabashije kwikorera ibitwaro bihambaye biri mu byo bushobozi bukomeye mu kurinda ikirere cyayo, ibyo nabyo bikaba byayitabara mu bitero byakorwa n'indege za Isiraheli. Ariko mu ntambara zikorerwa mu kirere, Iran aho yaba ari intege nke ku buryo indege zayo zihagurukijwe zasenyerwa rimwe n'iza Isiraheli mu gihe kitari na kinini. Aho niho rero Abarusiya nabo muri ayo masezerano yose bemerera Iran noneho nayo ku cyo cyuho bagiye kuyifasha kukivanaho bayiha indege ikeneye zigezweho z'ibisekuru bishya zirimo za Sukhoi 35 bakongera cyane kandi n'ubushobozi bw'ibitwaro byabo birinda ikirere. Nta kindi cyasumba ibyo ngibyo Iran nayo yari ikeneye.
uretse mikoranire basanganywe Iran ibyo nayo irabishimira byemaze y'uburusiya mu gihe ku ruhande rwa leta zunze ubumwe za Amerika n'Uburayi ibyo babireba ntacyo bagishoboye kubikoraho na kimwe kuko ibihano babamenyereje bababo barusiya cyangwa se abanya Iran babirambyemo kugeza bitagefite icyo bibatwaye cyihariye kuri leta zunze ubumwe za Amerika rero byihariye na Israheli ihanganye na Iran kuba nikorana buhanga ryose rye ntambara muri ubwo buryo rikomeza kuvanwe Moscow mu Burusiya ryerekezwe Tehran muri Iran n'ibitwaro byose abarusiya bafite babyerekeza nabo muri Iran ni zimwe mu nzozi mbi zishoboka n'igikorwa bakomeje gukora ibishoboka byose ngo cye kugerwaho ariko noneho mwihangana ry'impande zombi ibihano byinshi bashyizeho byarabatandukanije burundu birangira ibihugu bimwe na bimwe byagezwe nk'ibice bw'ukwabyo nabyo byitangirije mikoranire yihariye hagati yabyo ihinduka ahubwo niyo bivanamo imbaraga zidasanzwe batari no kugeraho wenda mbere y'ibihano bagiye bashyirwamo igisigaye cyonyine muri byanshi bihangayikesheje abanyamerika ubu ngubu n'abafatanya bikorwa babo muri iyo mikoranire ijyana no guhererekanya intwaro n'ikoranabuhanga ry'intambara hagati ya Iran n'Uburusiya n'ukwibaza ahubwo noneho umupaka bishobora gushyirwaho niba Uburusiya hari byo butazemera kurekurira iki gihugu cya Iran bamwe batahubwo byanashoboka ko haba hari inzobere z'Abarusiya zikorera muri Iran mwebanga banihuta cyane ahubwo mu kuyifasha kugera ku bitwaro kirembuzi ibyo nta gihamya yabyo iriho ariko ikikango cy'uruhande rw'abanyamerika ntabwo kiba kimwe muri ibyo ngibyo ahubwo ni igicucu cyo kurinda muka kubuhangange bwabo no mu gice cy'uburasirazuba bwo hagati babibonamo mu gihe hari bubakomeje kuhagenzura mu myaka yashize bonyine ariko ubu ngubu habandi nk'abarusiya n'abashinwa nabo bakaba bamaze kuhashenga imezi ibyo byose mu cyoba nanone ni ikikango gikomeye cyane kuri Israheli uretse uburengerazuba bwese muri rusange byihariye n'ibihugu bitatu leta zunze ubumwe za Amerika Israheli na Ukraine ako kanya bahangayikeshejwe byemaze iyo niyo mikoranire yihariye Uburusiya burimo na Iran mu gihe bitwaro byose byo bukana bubaho n'ikoranabuhanga rya nyuma ry'intambara bikomeza nabyo kwerekezwa n'Abarusiya muri Iran nayo ifetanye ibibazo bikomeye na Israheli byanarushijeho gukomera cyane mu ihererekanya ry'ibitero biheruka mu bukana bw'ikangwamo nanone intambara yeruye hagati yabo iFix Technology Limited. Turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika. Mac computer, iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Waduhamagara kandi kuri 0788 48 24 21 27. iFix Technology Limited. We are Apple devices experts. Waba wishyuza sale nziza yo gukorera mu bukwe inama cyangwa ibindi birori bitandukanye gana Inzozi Park ese waba wifuza ahantu wasohokera ukishimana n'abawe muri Inzozi Park bar restaurant tubakira n'ubwuzu muri Inzozi Park kandi tubafite n'izindi serivisi zitandukanye nka dekorasiyo sumerizasiyo kandi tunategurira amafunguro abahakoreye ubukwe inama ndetse n'ibindi birori bitandukanye tunatanga serivisi ya food catering ahariho hose izo serivisi zose tuzibaha ku biciro byiza utasanga ahandi Inzozi Park dukorera i Gahanga kuri kaburimbo hafi ya Station Merez Inzozi Park duhamagare cyangwa utwohereze WhatsApp kuri 0788 336 932